Ariko uzi n'ubwenge Mfasha bwe. ariko, mfasha ariko wowe, ariko uyu Dore muhungu gira gutya ariko se. Oya, genda nawe ibyo Ase wese uzi ko iyo byamaze kugira tuba agatari dukeya. Mfasha. Baba we. Mbega iki? Ariko Rimwe gusa, my baby, rimwe rimwe gusa, niyo bwaba ari ubwa nyuma. Oya, nune mu marira, bikore rimwe rimwe gusa. Kagezi kadakama, ndakubona nkava mu byanjye, sinkubeshya, ngaho baziye ikaramu yanjye unyemereye nkagutwara nkakugeza. Musa. Yo. Mukuye mu gitotsi se? Eric man, kuba uzindukiye abantu. Fresh man. Ntari bari ko man. Se man, ibyangombwa se wabonye bikira man? Nabonaga nijoro byari byakurangije. Ati man, hari abantu gasonye ko bagiye no kudutwara se man. Nta byatara, ariko nawe Bagiye kudutwara, ariko uriya mutipe urabizi ko ari umuntu wanjye nyine. Namwigishije bivamo, ariko man, kari akabyeri kari kanyishe. Byatara, ariko nyine njya numva ngo zivurwa n'izindi, no mu kanya nagukaraga n'akandi hari ibirenze se. Ubyutse mfitiye urukundo, ubwo nta kintu Ni ushaka ra. ibisanzwe, man, ni ibisanzwe se? Si ubizi se? Bimeze bite se? Ni fresh, ahubwo nyine nimugoroba man, bura twanyweye ndibagirwa no kukubwira, mfite ikimapa uno munsi tu. Bimeze bite se man, kuba utanshonesheje se ngo mubwire ko Mfite bimeze? icyana kigiye kuza kunsura man, kandi abizi ko mba amahuye. Mba mu Ese rugo. birarenze? Man, ibyo se ubizi byaba hari, ntabwo nazana icyuma ari kureba. Ibyo yawe nayo nabonye bidanje. Nyine nta birenze, kurumva ntabwo wisanzura nyine tu, n'iki n'iki na za waki waki kati kati, ntabwo nyine byagenda fresh. Birumvikana, ibyo ushaka n'iki iki. Nawe urabyumva nyine, ndagira ngo nyine undwane tu. Niyo se man, bimeze bite? Kiri he? Kiraza ryari? Kanya tu, after one aba arabeje. Ese ko utanambwiye Nyine kare? ndagira ngo man ndwaneho neza kino kigeso cyawe. Jya umbwira kare man, turebe ikintu twakora. Aho. Yes. Ariko nta n'iribi nagukaraga nk'akantu ukaba ugiye ku muhanda, ukaba uri kukanywa mu gihe nanjye nyine ndi kumwe nawe. Aya nta Hari n'ibirenze ibirenze man. se? None se umvuze ese ubwo nta kuntu wagiranye nanjye nkikoreraho gakeya nk'umuntu w'umuhungu? Ukora kuki? Fata se nyine, ariko nawe ujya umuntu mukuru. Ushatse kuvuga iki man? Mbwira nyine. Urumva ukikaraga, nanjye ugahita usohokamo gake. Nese umwana Nanjye ushatse nkiteraho ukuntu nyine. Ushatse kuvuga agasegisosi? Si ufata se nyine, nawe ujya umuntu Ntabwo mukuru. byakunda ku cyuma cyanjye tu, cyuki cyanjye n'icyanjye ntabwo kijya gisangira umusaza. Ntugafate ibintu gutyo hano, ibintu biroroshye. Ariko Ese ubwo umajije gukora iyo ni iki, nanjye nkitera? Nawe urabizi ko bavuga ngo Kiba hari kuba umuntu- ibidasangirwa. Icupa twarisangira, ariko mwana amazi, reka mubwire inshuti, buragora, ntabwo icyo nacyemera. Nawe jya ukomeza Oya, kugenda. Nibyo masi wawe, ntabwo uba ushona se. Buriya mbona uri iniga man, kumva uri idage wese. Umva nyine nkubwire, ni ibintu bibiri urahitamo, urumva? Wowe uramuzana ugire nanjye nikarage, niba wumva bitavamo Ese man, niba uri umujyane umushyire papa wawe, mutere story zo None muri se niba uri Bibiliya. inshuti yanjye nkaba mwitabaje, ubwo umariye iki nk'inshuti koko? Ese man, wowe ikibazo cyawe ntabwo wumvikana. Ese ubwo uje ugakora ibyo ukora, ugasa nk'umuntu usohotse ukajya uri nko kuri phone n'iki, nawe nkahita ninjira nkareba ukuntu nigenza. Umva rero, si ibintu byoroshye se. None reka nkubwire, aka nta n'ibirenze. Oroshya ibintu Aha man. n'ibirenze mbese, ntabwo nuko dukundana birenze man, bya bindi byo kweza. Aha niyo Nyine mpamvu. ubwo wowe wumva, ariko mba nkubwira, urareba ahantu uba witsinze, urumva? Noneho naza ubwo nanjye ndaza nyine tubijyemo fresh, urumva? Noneho ninkasoza, ubwo nanjye nahita nsohoka zimite nk'urya ikintu cy'icyara nyine, winjiye nawe ugenda ukomeza. Aha rero urumva ko wowe umuntu w'umuhungu se, karibu man, vuba tube turebe ukuntu twatunganya hano haboro. Kagezi kadakama, ndakubona nkava mu byanjye. Welcome kabisa, hano ni iwawe. Ndushye, urebye ukuntu nagenze, ahubwo ko ni byiza gusuhuza. Aroroshye se? Nari ndushye cyane. Kuriremo? Oya, ndebe. Ingaruka ngo uboherwe mu makarasi. Muheraho reka ndabaganira ubutumwa n'ubu ngubu. None se dushye? Ntabwo se nawimukiye? Ni ahangaha nyine, uheruka nyine mba mu rugo, nahavuye se, ubona ko maze gukura. Ariko ni nabyo. Ndabona ufite geto nziza cyane. Ikeye. Yego. Uko ikeye kurusha ejo. Utumye nseka. Papa cyangwa se ubwo twigisha kandi useka. Utumye nseka cyane. Nawe wamwiganye araseka. Nta nubwo wahumuje umushyitsi, karibu. Karibu. Ubu se uracyari umushyitsi ko ahubwo wabaye umusangwa? Reka mbe nicaye aha ngaha. Nakubwira nta n'iwawe nawe. Shushu. None se ni wawe ubona. Noneho naje nje niba nkubona amagambo ngo bazane imyenda. Imyenda. Kagezi kadakama ndakubona nkava mu byanjye, sinkubeshya ngaho baziye ikaramu yanjye, unyemereye nagutwara nkakugezayo, buhoro buhoro sinjya mu bukaniko nteye, wahora unshaka mama, wahora undatira abandi, nza kwibagiza abo mwahuye mbere. Mpola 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 ngenda mpola mpola mpola, uzahora umumbura. Ni akanya gatoya ahubwo nyine nagira ngo ibintu by'urukumbuzi bibanze bishira, si wowe se wese uri umuntu mukuru. Urasa ku ntego ariko ntukaba umwana, wajya urasa ku ntego. Mba nagize utuntu tw'udusonisoni. Oya nasa n'imbere sheri wawe. Intera isoni nyine birumvikana ariko. Yego umuntu ukunda, yego pe umuntu ukunda ugomba kumutinya, ariko nawe ntabwo ugomba kubona inyongera. Tumaze kumenyerana. Ntabwo mutinya. Ushobora dukora bya bindi. Niyo mpamvu. Narabimenye. Okay nyine nta ndumva nta kintu gisigaye. Kwanza hi ahubwo byikuriremo. Mbyiguriramo asi kuryana keya yawe ntabwo rwose. Oya. Ahubwo reka nze mbanze nyine mbe nkuramo bino bishamiti nabyo biba byambangamiye biri kuniga. Byanakwica ahubwo ibintu by'ibyuma se so bizi. Ushobora kuza kukuniga. Ese wagira ko nkaguha keya? Ariko na keya? Ubanze kuzima tukigera hariya. Akira zana umufashe kibireba. Rero bamubwira sheri wanjye. Bamubwira aze ko ariko kirabo utaramumenyera. Kirabona ngo uramumenyera ati kubera iki? Urabona uyu mwanya njye nawe twese turyamana oya ntabwo ibyo ngibyo bikiriho. Hasigaye kubana. Ubundi iyo sheri wamujyamo inshuro nyinshi nubwo mukibanye. Njye nawe tugiye kubana. Ntabwo ujya wumva bya bintu bita mpanumve. Manumve? Naguhaye rimwe urabihakanye. Ubu nteye inda wasanga unyihakanye. Ntabwo nibwo nahita nkutwara maze kubona kuri muzima unabyara. Se nkutwaye ntabyo. Suzi uko ajya kumbwira ngo nzi gusura nkabanza gucika intege. Uzi ko nazanywe n'iki? Naje kukubwira ko wanteye inda. Yego. Kandi nabyishimiye wanjye. Ese ni urabyishimiye se? Nabyishimira se. Ako rero. Ubwo nyine uri muzima. Ariko none wari uzi ko mfite n'inda. Aka ni agasaro. Nako mu bebe. Wateguriye mu bebe utanazi ko mfite inda. Ndagusetsa gute se? N'ubu ndi kuvunika. Yego. Ndatwite. Ase reka mufashe mwana si wowe. Jya mu gishuka. Nawe wakinga ibintu by'ubwenge. Iminsi yarebaye myinshi. Reka nyine sindaryama. Reka ngakuremo. Mbega icyokere, mbega inzu ishyushye, umva uzagure ka fani kabisa. Bino nta nubwo byavamo uzagure ka fani. Njyewe ubwanjye ndi fani urumva. Nyiri umunyeshuri najyaga mbona dufata impapuro tukagira gutya. Nawe rero ujye. Yego. Akoze n'ubwenge bwe. Mfasha ariko wowe ariko uyu dore gira gutya ariko se. Oya genda ntabyo. Ase wese uzi ko iyo byamaze kugira tuba gatari duke. Mfasha. Mbega icyokere cyari kinyishe mana we. Yewe data we. Umva nawe uriye sheri wanjye. Nanjye reka ngire gutya. Ariko rero turubatse iki? Warateruye. Mba narakigukoreye. Wateruye amatuza kabisa. Niyo mpamvu mbona ababebe bakwiruka inyuma. Ndetse wabona kandi icyo mpfa nawe urafuha. Dega umuntu utabukunda ntabwo akuriye. Nyine ntabwo niyo banyiruka inyuma ni wowe umuntu usubiza se. Urankunda ndabyumva. Come on baby uri kuntinza. Oya nawe ariko. Uri kuntinza. Aba ariko sheri azi ko umva kubera ko ntwite nuko bisigaye bimbangamiye. Gukorana n'abagabo narabihuzwe, enda twaganira gutya turi kumwe bose twaryamana. Yego. Narabihuzwe. Ese wowe basi. Oya. Oya genda nawe. Yego be. Oya. Nakose. Kagezi kadakama ndakubona nkava mu byanjye. Ubona nubwo ujya uruha kweli wajya ushyiramo serwakira. Oya. Se narushye. Warushye se? Buryo se tutakengeza? Oya, wiyongeza n'ibiki? None ubushyuhe buri aha ngaha wane. Nakubwiye ko njyewe ubwanjye. Fan. Yego. Ubundi ukigera hano ibibazo byose ufite. Nese inyota naho mfite inyota, nta jibu ufite aha ngaha, nta sikoro ufite, ubwo se muri byose ufite iki? Nta n'inshyushyu, nta n'icyayi, nta na kimwe. Oya ntabwo naguha inshyushyu, nta nubwo naguha icyayi, nawe ubwawe ufite ubushyuhe, ahubwo ngiye kuzana akantu gakonje sibyo? Ahubwo ibyo ngibyo wakabaye wagiye kare. Ariko baby bedo si wankoreye umuti. Yego, wishimye? Uzi ko warushije cya gihe pe. Yego. Mwana yanjye. Niba ari uko hari ukuntu ngo byagenze. Hari ukuntu byagenze kandi abizi umubyeyi umeze kuriya ngo biba bikaze. Yego. Niko njya numva abantu bakuru bavuga. Esha nabyiboneye nanjye nabitangira ubuhamya none. Ako nyine reka ndebe ukuntu nkuzanira ako kantu sibyo? Kazane pe. Ngo agasi icyaka. Ariko uzane agakonje, uzane agasa n'agakonje, nukabura uzane n'iyo jibu nta kibazo. Oya ntabwo naguha amazi. Uri inkose. Sawa rero. Nsige nanakurusha. Kambe ndyamyeho. Uzi ko wanyagije imana? Ndahagarara mwumva neza. Urumva amaboko nyine yakutse. Yamfashe. Ubwo nyine ni iminota ibiri sibyo? Iminota ibiri ahubwo kuva umunota umwe gusa kuva hano ushyika hariya nabonye. Urumva aka ndahita mbanguka abantu sibyo? Sawa. Ihangane gatoya. Abantu abahungu b'ikigenda bumva. Se nuriya koko ndimo ndavuga ngo mfite inda nawe akajya aho ngaho akanyurira mana yanjye si uko nzakora iki? Noneho mu rugo baraza kunyica asubiye inda ndayibona yo koko. Noneho gutwara inda kuri iki gihe ubu ngubu umuhungu si yanantwara angira umugore mana yanjye mukuru wanjye yarabyaye mbyarira mu rugo none nanjye ndabyaye mbyariye mu rugo sino biravugwa ariko nawe sindi ubuve hano ndarahiye nubwo yazanye turiya twenda ahubwo ejo azajya kungura mariniyeri ntabwo ndi buve hano undi se kano kazu nta na gaze nabonye nta n'imbabura nta n'amasafuriya tuzajya twambara gusa se. Yesu Kristo hano yanjye nese winjiye hano kuva ryari? Ntabwo se wandeba. Ntabwo rigeze n'urugi si rwiza ruvuga siko wajya hari umujura. Ariko ndi umujura se. Nese undi wakuramo imyenda yawe y'ikisitani abaye iki? Si icyo utabona ni iki? Ntacyo mbona ngaho icara nese uragenzwa n'icyo ubona. Mu rugo rw'umugabo. Mu rugo rw'umugabo aragenzwa n'iki? Ni iki ni iki wakita ukifasha akantu kamwe nkikomereza. Agaki. Birarenze se. Ikibazo se ubundi. Ngaho icara hano. Nse gukomeza ibintu. Wakwicaye ariko se. Nyine aho. Gusa mba ariko twumvikana. Bro wamfashije banza umbwire ikikugenza mbwira ikibazo ufite reka kwihuta. Icyo utabona ni iki? Iki ni iki wakiwaki. Wakiwaki nyine ni ibiki? Kwihutira akantu kamwe wumva se bitarenze. Akantu banza ukansobanurira uko nshaka kumenya. Asa agaturu kamwe nikomereza. Agaturu kamwe? Urumva se bitwara iki? Nese dushuza tudapfa ubusa. Si bibigira intambara. Ushaka ko mpaguruka? Bibigira intambara. Urashaka ko mpaguruka ubirebe? Komeza ibintu ariko. Noneho mpaguruke ubirebe. Si umukobwa ara. Umva nkubwire. Ubwire bro tutazapfa ubusa njye ndi umugore w'umugabo udashaka adasanga turi no kurwana mu buryo. Agakeka ko hari icyabaye. Ariko iki ariko ndumva none ndumva n'imbaraga zishize. Yoroshye ibintu. Ngenda hereye ndwana nawe. Yoroshye ibintu bigira. Umugabo asa n'abaye kuko ndabona. Twumvikana. Ngahagarara nyine tumvikana hagarara ngo twumvikane. Nyine reka dukore akantu kamwe nikomereza. Birarenze se? Nyine hagarara hamwe ureke kuza uzunyegera banza umbwire. Ese urumva birenze? Dukora akantu kamwe nikomereze. Agake? Ubundi agiye mu mujyi. Ndabona ariko nagenze ndabona ko azi kugenda nari nababaye ariko reka museke sibyo? Ako si. Aba Igihe wahereye unyinisha. Unyinisha niho ubundi ngiye kukwerekera ko njye nari mugenzi wawe. Urumva? Ariko se hano abantu baharira. Yes. Ariko se haba zikamurumye we. Yego uratwite. Bamurezeza. Reka icyuya. Izo umwuka no kuvuga biranga.